Mwiriwe. Ndashima Imana cyane kubw'uyu munsi nk'ubusanzwe tugiye gutangira ikindi gitabo gishya. Murabizi nkuko nabibabwiye muri iki gihe mbere y'amasengesho y'iminsi 40 tuzaba turimo kwiga ibitabo by'abahanuzi bahanuye nyuma yo kuva mu bunyagano bw'i Babuloni, kuko harimo abahanuzi batatu, habamo Hagayi, hakabamo Zekariya twigeze kumwiga ariko ni kera, hakabamo na Malaki. Muri uku kwezi kwa mbere no kwa kabiri tuziga Hagayi na Malaki, kandi murabizi Hagayi we twaramurangije. Ubu rero tugiye gutangira igitabo cya Malaki. Icyo tuziga muri iyi minsi kuva uyu munsi kugeza dutangira iminsi 40 y'uyu mwaka, reka twigarukire kuri Malaki. Amen. Nkuko dusanzwe tubikora, ku munsi wa mbere tubanza kureba umwanditsi w'igitabo. Niho tugiye gutangirira, turabanza turebe umwanditsi w'igitabo, hanyuma niturangiza turebe intego y'icyo gitabo, niturangiza turebe imiterere y'icyo gitabo. Ndenda kubabwira yuko iyo Malaki abaho muri kino gihe cyacu, wenda akaba atuye nk'ahani Kigali, ntamye ntashidikanya ko yari kuba mu bantu bakeya najya ntumira kenshi akaza kwigisha hano. Atari ukubera ko dusa nabo yabwiraga, ariko ari ukubera yuko nkunda uburyo Malaki yandika, nkunda uburyo Malaki atekereza, nkunda uburyo Malaki, iyo usomye igitabo cya Malaki wumvamo umutima w'umuntu ukunda Imana. Haleluya. Ariko reka ngo nitanze imbere, ntangiriye kuri conclusion kandi nari ngiye kubabwira uwo ari we, ariko ubona kugira ngo mubakundishe, mubasige nk'uko bavuga mu Kinyarwanda, namwe mumukunde nk'uko mukunda. Baravuga ngo inshuti gusiga indi. Ndagira ngo mubasige, mubakundishe. Iyo usomye igitabo cya Malaki, umurongo wacyo wa mbere batubwira ko umwanditsi w'icyo gitabo yitwaga Malaki. Ariko kubera yuko ijambo Malaki, izina Malaki cyangwa Malakiya bivuga intumwa y'Uwiteka, abantu benshi rero babahanga, buriya ikibazo cya mbere cy'abateolojiye dukunda kujya impaka. Buriya abantu biga teoloji, bamwe wenda muri mwebwe muzajya kuyiga, muzabibona kimwe mu bintu biba muri teoloji, bakunda kujya impaka no kwibaza ku bintu byose. Ahubwo atari kubundi uyu mugabo koko yitwaga Malaki cyangwa n'izina bamuhimbye gusa kubera ko yari umuhanuzi. Abandi bakavuga batari ko kuba yari umuhanuzi ntibyabuza ko yitwaga na Malaki, akaba intumwa y'Imana mu buryo bw'izina, akaba n'intumwa y'Imana mu buryo bw'umurimo. Hari icyo byaba bitwayera? Umuntu ashobora kwitwa Malaki akitwa intumwa y'Imana, ariko ubundi Malaki bivuga intumwa y'Uwiteka. Kubera ibyo ngibyo rero niyo mpamvu bakunda kujya impaka ku buzima bwe, ariko jewe sindi mu bantu bakunda impaka. Ibintu by'impaka ntacyo bimara. Yego ngo bigaragaza ubwenge n'ubuhanga, ariko jewe mujya mwumva mbibabwira hano, buriya uzanye ibijumba nshonje kazana n'ibishyimbo, none ukabanza ukambwira ngo rero ngo ibi biryo ugiye kurya ngo byitwa ibijumba, ngo reka tubanze tukwigishe shimi y'ikijumba, ngo buriya ikijumba ngo kigizwe na 60% by'amazi, ngo iyindi 30 ni amidon cyangwa starch nk'uko babyita, ngo habamo imyunyungugu yitwa gutya, ngo habamo n'ibi n'ibi. Nakubwira ariko uri murantera igihe, shyira ibijumba ku isahani nshira inzara, ibyashimiye ibijumba n'ibishyimbo simbikeneye. Usanga rero muri teoloji akenshi bibanda kuri ibyo bintu byo kuvuga ngo ariko umuntu yitwaga Malaki, ngo cyangwa ngo nuruhererekane gusa, ngo byarahubiranye yitwa Malaki kandi abintumwa y'Imana. Jewe icyo nzi ni kimwe, Malaki yanditse igitabo, yaba yaritwaga Malaki yaba yaritwaga irindi zina, icyo gitabo kiri muri Bibiliya kandi ndagikunda. Naho ngiye ngarukira. Twigana teoloji, n'abanyeshuri twiganaga n'abarimu bari babizi, baravuga ngo ubwo tugeze kuri buriya Antoine we ngo agiye kwirebera hirya, ko hari ibintu jewe nakunda. Ntukajye impaka ku bintu Imana yavuze. Ngo urumva ngo urwandiko, ngo bamwe bavuga ko rwanditswe na Paulo, jewe iyo mbonye handitseho ngo Paulo intumwa y'Imana mpita mvuga ngo ubwo ni Paulo wabyanditse.
ibindi bisigaye baba bararumwitiriye ariko ruri muri Bibiliya. N'iki gitabo rero cyanditswe na Malaki, cyanditswe n'umuntu witwaga Malaki. Nta kindi tumuziho, ni nayo mpamvu bamujyaho bene izo mpaka nyinshi. Nta handi bamuvuga muri Bibiliya kereka mu isezerano rishya. Nyine hari ahantu ubona ibyo Malaki yanditse na Yesu abigarukaho, ariko nta handi ubona muri Bibiliya bakubwira ngo umuhanuzi Malaki. Iyo urebye nka Yesaya mu bitabo by'abami umusangamo. Igihe Hezekiya yari yagize ibibazo yatumye kuri Yesaya. Yeremiya umubonamo, ba Daniyeli ubabonamo, ariko Malaki ntabwo umubona mu bindi bitabo, kubera ko ni nawe muhanuzi wa nyuma wo mu isezerano rya kera. Malaki rero iyo usomye igitabo cya Malaki, nta bintu byinshi tumuziho. Abahanga benshi bakurikije uburyo yandika bahamya ko yaba yarahanuye hagati ya 430 na 420 imbere ya Yesu. Kubera iki? Kubera ko yahanuye nyuma yo kuva i Babuloni, ariko usanga ibibazo avuga muri iki gitabo cya Malaki bisa n'ibigaragara mu gihe Nehemiya yagarukaga i Yerusalemu. Kuko abasomye igitabo cya Nehemiya, murabizi Nehemiya yabanje kuza asana inkike z'i Yerusalemu, asubira i Shushani kwa shebuja, ariko aza kongera aragaruka. Bigaragara mu gice cya 13 cy'icyo gitabo, aje noneho kuba guverineri wa Yerusalemu. Asanga abantu basubiye inyuma, asanga ndetse murabizi abasomye igitabo cya Nehemiya abantu bakomeye cyane babarwanije, harimo uwitwa Sanibalati, hakabamo uwitwa Tobiya, hakabamo n'uwitwa Geshemu. Buriya ikintu cyatangaje Nehemiya avuye i Babuloni, yaraje avuye nako i Shushani, yaraje asanga uwo Tobiya w'Umwamoni baramuhaye maison de passage mu rusengero rw'Uwiteka. Araza afata umutambyi mukuru aramubwira ati ko senseroma mu by'ukuri uyu mugabo nabo bari bafatanije uyu Tobiya na ba Geshumu na ba Sanibalati nibo batubuzaga kubaka. None of all people, mu bantu bose babaho, niwe mwahaye maison de passage mu nzu y'Imana, ngo afata ibintu bye, ngo afata umutambyi mukuru, ngo amupfuragura ubwanwa, ngo n'ibintu Nehemiya ngo n'ibintu bya Tobiya ngo abijugunya hanze. Ariko urumva icyo gihe cyose bikwereka ngo ubu bwoko bw'Imana bwagendaga busubira inyuma. Bari baragize ububyutse mu gihe cya Ezira, ariko nyuma barongera barakonja, bisubirira mu bintu. Usanga rero iyo witegereje neza ubuhanuzi bwa Malaki nk'uko tuza kubibona, ukundamo ibintu bimwe, usangamo ibintu bimwe bikurikira bimuranga. Icya mbere, wumvamo umutima w'umuntu ukunda Imana. Umuntu ukunda Imana kandi agakunda kugendera mu masezerano nk'uko yayasezeranye. Muraza kubyumva nidusoma igitabo ukumva iki ni cyo mukundira. Umuntu wanga idini y'uburyarya n'imihango y'imburamumaro. Kandi mufite ibintu by'imihango biri aho ngaho, mufite idini y'uburyarya, muratura ibintu bihumye, muravuga ko gutambira Uwiteka ntacyo bimaze. Oya, ibyo ngibyo ntibijyanye. Ugasangamo ikindi kintu kimuranga, ni umuntu wanga amakimbirane yo mu rugo. Kuko bimwe mu bintu avuga Imana yanga. Kandi burya rimwe na rimwe niwumva umupastori yigisha akabwira ngo ibi bintu Imana irabyanga, akenshi ibyo wanga nibyo ubona mbere iyo urimo gusoma Bibiliya. N'Imana ibibyanga iyo wanga ikintu runaka. Uzumve, ariko buriya sinzi niba mujya mukurikira, iyo Jonathan yahanuye ku cyumweru, hari abajya bamukurikira. Ushobora gufata ikaye Jonathan yatangira guhanura, nkakubwira nk'ibintu 5 Jonathan ari buvugeho kandi atarabikora. Kubera iki? Burya abahanuzi n'ubuhanuzi bwabo iteka ryose bujyana na karakita yabo. Kuko umwuka yagiye kugukoreramo, niba ureba mu buryo bukunda ibintu runaka, iyo umwuka akumanukiyemo akumanukiramo muri domaine ukunda.
nuko bikora. Abakunda kuririmba umwuka azakumanukiraho mu ndirimbo, abakunda kubwiriza nkanjye azakumanukiraho usoma Bibiliya. Burya Imana idukoresha uko yaturemye uko turi. Na Malaki rero iyo umurebye afite ibintu umutima uhura n'uw'Imana, akavuga ati hari ibintu Imana yanga kandi ngiye kubibabwira kandi mujya mubikora. Icyambere, Imana yanga idini y'ibinyoma. Ikindi, Imana yanga imihango y'imburamumaro. Ikindi, Imana yanga abantu batwikiriza urugomo imyambaro yabo. Ndetse Imana yanga divorce. Kaza no kubaha impamvu turaza kuzireba. Ubona rero iyo usomye iki gitabo cya Malaki wumvamo umuntu w'inyangamugayo kandi ufite inyota yo gukiranuka. Haleluya. Niyo mpamvu nababwiye nti iyo aba ariho muri kino gihe cyacu nari kujya mutumira kenshi, kuko hari ibintu ari gihe usoma uriya no mu bitabo byo muri Bibiliya. Buri muntu wese akunda ibitabo bihuye nuko ateye. Buriya buri muntu wese numubona akunda ibitabo. Niba hari ibitabo byo muri Bibiliya ukunda, uzamenye ko burya bigaragaza karakter yawe. Karakter yawe niyo iguhitiramo ibitabo ukunda byo muri Bibiliya. Niba ukunda guhimbaza, uzasanga kenshi wikundira za Zaburi ariho utura. Niba ukunda ibintu by'ubuhanuzi bwo mu minsi ya nyuma, uzasanga usoma Daniyeli, usoma ba Ezekiyeli, usoma ibyahishuwe. Niba uri umuntu ukunda kubwiriza uhamagarira abantu kwihana, uzasanga ukunda gusoma za Bayona n'abandi nk'abo ngabo. Kubera iki? Kubera ko burya uko uteye buri muntu wese ajya gushaka nyine ibyo akunda. No muri Bibiliya niko bimera. Malaki rero ubonamo umuntu wari ufite umutima ukunda Imana, akanga idini y'imihango n'akamenyero, akandi akaba umuntu w'inyangamugayo ushaka ko ibyo wasezeranye nyine ubisohoza. Hanyuma igitabo cya Malaki nanone ugishyize mu buryo bw'amateka kitwereka yuko Malaki yanditse nyuma yuko urusengero rwuzura. Kuko igice kinini cya mbere, kuva ku gice cya mbere kugeza ku gice cya kabiri hagati, kibanda cyane ku byaha by'abatambyi bikorerwa mu rusengero. Bikakubwira ngo niba yandika ku rusengero n'ibyaha bikorerwa mu rusengero, yanditse urusengero rwaramaze kubakwa, rwaramaze no gutahwa, n'abatambyi baramaze kugeramo. Sibyo? So bigaragara ko abantu n'abatambyi babo bari baramaze gutahura urusengero. Amen. Hanyuma ibintu bitatu bikwereka Malaki yibandaho. Icyambere, avuga ku byaha by'abatambyi batita ku murimo wabo, ahubwo bakishakira inyungu bwite. Abatambyi batita ku murimo turaza kubisoma. Igitabo turaza kugihurutura uyu munsi, tugisome tukirangize, hanyuma tuzatangira kugisesengura kuwa mbere utaha. Nibwo tuziga igice cya mbere, ukurikiyeho twigi icya kabiri, ukurikiyeho twigi icya gatatu, tube tukirangije. Hanyuma icya kabiri agaruka no ku baturage, akavuga ati ariko ibyaha by'abaturage avuga nabyo bishingiye ku rusengero. Aravuga ati mwabatambyi mwebwe nimwe mwagombaga kwigisha abaturage amategeko y'Uwiteka, none mwarayishe, ndetse muvuga ko gukorera Imana ntacyo bimaze. Akabwira abaturage ati kandi namwe ntabwo muri shyashya, mwimye Uwiteka ibye, ntabwo muzana ibya 10 n'amaturo byuzuye mu rusengero, bizabagiraho ingaruka. Icya gatatu, muri rusange akavuga ati hari ibindi byaha mukora ariko nabyo bifitanye raporo n'urusengero. Ati muragenda mu ngo zanyu mukagiramo urugomo, abagabo mugakubita abagore, mwarangiza mukarimba mukaza mu rusengero. Ati by'Imana yarabibonye kandi byarayibabaje, namwe muzabona igihano cyabyo. Niyo mpamvu mbabwira ni buriya nkunda uyu mugabo Malaki. So ibi rero nibyo bahereyeho abantu bavuga yuko iki gitabo cyaba cyaranditswe hagati ya 420 na 430. Hanyuma intego y'iki gitabo nkuko namaze kubibabwira, igihe Malaki yandikaga, aba bayuda bavuye mu bunyagano nyine bamaze kubaka urusengero, kubera ko Hagayi we yanditse abatera umwete ngo bubake urusengero barurangiza. Bararwubaka, bararurangiza, bararutaha. Bamaze kurutaha,
abatambyi bigira mu byaha, abaturage nabo barabigana, n'ibindi byaha biriyongera muri sosiyete. Hanyuma rero Malaki we aza yandika icya mbere afite intego cya mbere yo gukosora abo bantu. Muraza kubona nidutangira kubisoma ukuntu iki gitabo cyanditse mu buryo bw'ibiganiro. Imana ibaza ikibazo, abantu bagasubiza, ariko bagasubiza mu buryo bumeze nk'agasuzuguro. Imana ikababwira ngo narabakunze, ngo wadukunze ute? Ikabaha igisubizo. Agize ngo mwanyimye ibyanjye, ngo twakwimye iki? Ngo mwamvuze nabi, ngo twakuvuze iki? Ubona abantu bakonje mu mwuka, bakweshoninga, babaza, bashyira ibibazo, ibyo bavuze, iby'Imana ivuze byose bo bagashyiraho ikibazo. Ibyo bababwiye byose bo bakabishyiraho ikibazo, bababwira ibindi bakabishyiraho ikibazo. So intego y'iki gitabo rero harimo intego ngira ngo nk'eshatu. Icya mbere, Malaki yandika ahamagarira abantu kwihana ibyaha n'uburyarya bwo mu mwuka. Kwihana ibyaha n'uburyarya bwo mu mwuka. Icya kabiri, abahamagarira gukuraho kutumvira kwabo kubabuza kubona imigisha y'Imana. Ibintu byanyu byo kutumvira bibabuza umugisha w'Imana. Icya gatatu, abahamagarira kugaruka mu masezerano y'Imana kugira ngo bibaheshe umugisha. Urebye izo nizo ntego eshatu ziri muri iki gitabo, ni nayo masomo dukuramo. So uburyo rero igitabo cyanditse mu buryo bw'ibibazo nk'uko nababwiye. Harimo ibibazo bigera kuri 23. Imana irabaza, bagasubiza, noneho umuhanuzi mu bisubizo byabo akaba ariho akuramo amasomo. Muraza kubona ukuntu iki gitabo cyanditse mu buryo bushimishije, kiraryoshye kugisoma. Hanyuma icyo wenda nababwira cya nyuma nuko Malaki ari we muhanuzi wa nyuma wo mu isezerano rya kera. Hagati ya Malaki na Matayo harimo imyaka igera kuri 400. So niwe muhanuzi wa nyuma, ariko hagati ya Malaki na Matayo nta rindi jwi ry'Imana twumva. Imyaka 400 Imana yaracecetse, niba ariko navuga. Wenda hariho abahanuzi ariko ntabwo bandikaga, kubera ngo ni imyaka y'ubukonje, ni imyaka y'ubuhenebere. Ariko igitabo cya Malaki kirangira ahanura ko Yohana Umubatiza azaza akabanziriza Yesu. Nabyo turaza kubibona nidutangira gusoma kiriya gitabo. Uburyo rero igitabo giteye, ibice 3 gusa, kuva ku murongo wa mbere w'igice cya mbere kugeza ku gice cya kabiri umurongo wa 9 batubwira ibyaha by'abatambyi. Yibanda ku byaha by'abatambyi. Hanyuma kuva ku murongo wa 10 w'igice cya kabiri kugeza ku murongo wa 15 w'igice cya gatatu yibanda ku byaha by'abaturage, ibyaha bya rubanda. Hanyuma kuva ku murongo wa 16 w'igice cya gatatu kurangiza icyo gitabo avuga kuri bakeya bubaha Imana. Batabubaha Imana barateranaga bakaganira, Uwiteka ari mu ijuru akumva agatega amatwi, ibitabo by'urwibutso bikandikwa. Amen. Nk'uko duteranye. Hanyuma iki kintu twasigarana, ibibazo Malaki yabazaga, unarebye nicyo yaragamije yandika kiriya gitabo muri buriya buryo. Yarabaza ati se niba abatambyi barataye Imana akaba bayicumurira, ubundi abaturage bo bazayikurikira babwirijwe nani? Noneho akavuga ati se none namwe ababyeyi niba mwarataye Imana mukagenda nabi, abana muzabyara bo bazagendana n'Imana bate? Ariko ibyiringiro bigasigara aho ngaho. Avuga ati ariko Imana ishimwe kuko hariho bakeya basigaye bagitega Imana amatwi bakayumvira. Buriya mu kintu kinezeza Imana nuko iteka ryose niyo abantu bahenebereye, hari abantu bakeya basigara badahenebera. Haleluya. Mu gihe cya Nowa baratubwira ngo mu gihe cya Nowa ngo abantu bose bari bononnye ingeso zabo. Igice cya 6 cy'Itangiriro. Ariko bageza ku murongo wa 8 bakavuga ngo ariko Nowa agirira umugisha kuwiteka. Bakatubwira impamvu, bakatubwira ngo Nowa yari umukiranutsi mu gihe cye. Haleluya. So muri icyo gihe cy'ubuhenebere aho abantu
bakiranaga n'umwuka w'Imana kugeza Imana ivuga ngo umwuka wanjye ntazahora akirana n'aba bantu kuko gutekereza kwabo ari kubi kuva mu buto bwabo. Ku murongo wa 3 w'igice cya 6 kwitangirira uvuga. Ariko ageze ku murongo wa 8 aravuga ngo ariko ngo Nowa agirira umugisha kuwiteka, ngo kuko Nowa yari umukiranutsi mu gihe cye. Bakanatubwira n'impamvu yari umukiranutsi, bakatubwira ngo dore urubyaro rwa Nowa nguru, umurongo wa 9, ngo Nowa yagendanaga n'uwiteka. Haleluya. Urumva mu gihe cyose Imana igira abantu yisigariza. Muribuka mu gihe cya Eliya. Eliya yaragiye ahungira i Horebu, ahungira ku Mana. Agezeyo Imana iramubaza ngo Eliya urakora iki hano? Aratangira atondagura ngo nagize ishyaka ry'umurimo wawe, ngo none baragenza ubugingo bwanjye, ngo bisha abahanuzi, ngo none igihe usigaye jyenyine, ngo none nanjye baragenza ubugingo bwanjye. Uriya murongo rero muri wa Eliya ngira ngo nawe uri mu yenspiriye abahanzi b'indirimbo benshi. Umera nka Zaburi 137 ku migezi y'i Babuloni. Kera muri za 70 twebwe tukizamuka, Zaburi 137 yari ifite verisiyo nyinshi. By the rivers of Babylon. Yari ifite verisiyo nyinshi, abitwaga ba Middle of the Road, abitwaga ba Bob Marley, abitwaga abandi, abitwaga ba Bonnie, bose baririmbye Zaburi 137 ku nkombe z'imigezi y'i Babuloni. Ariko muri no minsi sigaye numva abahanzi nabo mu Rwanda. Iriya ntuza bavuga ngo barimo baragenza ubugingo bwanjye, ngo ngiye usigaye none barimo baragenza ubugingo bwanjye. Maze kumva abanyarwanda nk'abangaye bayihimbyeho indirimbo, avuga numenya nayo hari benshi yenspiriye. Ariko reka nigarukire kuri Eliya. Eliya atangiye kwitotomba abwira Imana ngo Mana, ngo nagize ishyaka ry'umurimo wawe, ngo bisha abahanuzi bawe, ngo none n'igihe usigaye jyenyine, ngo kandi baragenza ubugingo bwanjye. Imana irangije kuvugana nawe iramubwira ngo ngiye kukubwira ibintu bitatu. Icyambere, subiza iyo waturutse, ugende wimike Elisa mwene Shafati wo muri Abeli Mehola, abo muhanuzi mu cyimbo cyawe. Nurangiza ujye Damasiko wimike Hazayeli abo mwami w'Isiriya. Nurangiza ujye Samariya wimike Yehu abo mwami wa Isirayeli. Ngo ariko ngiye kukuburira nkubwira ikintu, nishigarije abandi bantu 7,000 batapfukamiye Bayali ndetse ntibamusoma. Nubwo wibeshya ko ari wowe usigaye wenyine, hari abandi bantu 7,000 basigaye kandi batapfukamiye Bayali ngo bamusome. Icyavuyemo ni nka Imana yambwiye ngo subira inyuma ujye kubashaka. Nicyo cyatumye burya Eliya yatangiye ishuri ry'abana b'abahanuzi, kuko yashakaga gutera umwete abasigaye batapfukamiye Bayali ngo bavemo abakozi b'Imana. Ndagira ngo rero namwe mbatera umwete uyu mugoroba, niba utarapfukamiye Bayali. Reka burya Bayali n'uno munsi zirahari, ibigirwamana n'uno munsi birahari. Hari ibigirwamana biri hano hanze abantu bose baramya. Ikigirwamana ni ikintu cyose ukora, ni ikintu cyose wumvira, ni ikintu cyose cyagutwaye umutima ariko kivuguruza iby'Imana yavuze. Murankurikira? Ikigirwamana ni ikintu cyose kigutwara umutima ariko kivuguruza iby'Imana yavuze. Hari abantu muri no minsi ndabibabwira kubera ko muri counseling nkora y'abari mu Rwanda n'abari hanze, ko dusigaye dufite diaspora nini cyane. Hari abantu benshi imitima yabo yatwawe na pornography. Barareba pornography, abantu baraza bakambwira ati pastor, porno yatumaze. Ni ikigirwamana kuko kiragutwara umutima kandi kirabujijwe mu maso y'Imana. Utinyuka ute kureba ibintu biteye isoni mu maso y'Imana ikureba? Ikigirwamana niba gishobora kugutwara umutima kugeza aho ukireba kandi uzi ko Imana icyanga, ubwo kiba cyarushije Imana imbaraga, kiba cyabaye ikigirwamana cyawe. Niba ushobora kubeshyera umuntu kugira ngo uzamuke mu ntera, ubwo ambition iba yabaye ikigirwamana. Ni ukuvuga ngo uriya mwanya ndawushaka ku buryo nshobora kwica iby'Imana itegeka kugira ngo ngugereho, iba yabaye ikigirwamana. Niba ukunda amafaranga kugeza ahantu ushobora kuyiba kandi uzi ko Imana ikureba, ubwo aba yarushije Imana imbaraga, aba yabaye ikigirwamana kuri wowe.
hari ibigirwamana byinshi abantu basenga, ariko Imana ikavuga ngo ariko nubwo bimeze bityo, ngo mu gihe nk'iki nishigarije abandi bantu 7,000 batapfukamiye ikigirwamana icyo ari cyo cyose, jya uba muri abo ngabo. Mwambwiye ngo amen. Ubwo mwatangiye kumva impamvu nkunda Malaki, kuko nanjye ndi ntagondwa mu byo gukiranuka. Ushobora kunyibeshyaho, kuko abantu na Yesu yajyaga agenda ku isi bakavuga ati ariko ibyo ari byose buriya tumubona yicarana n'indaya, tumubona yicarana n'abakoresha b'ikoro, buriya nawe agomba kubakora nk'ibyo. Akavuga ati ariko muzaze mu nshinji. Reka mbabwire, mureke duharanire gukiranuka. Wenda abantu be kuzabyemera kukiranuka, ariko wowe n'Imana mube mubiziranyeho. Amen. Nta nicyo tugomba kwemeza abantu. Yewe sinkeneye kubemeza, nta n'uwo nkeneye kwemeza, kuko nta n'ubwo nkeneye kwemerwa n'abantu. Nkunda uriya mugabo witwa Warren, yaravuze ngo ntugahangayikishwe n'abantu, ngo ujye uharanira gukomerwa amashyi n'umwe wenyine, Yesu. Niyo abantu batakwemera, ujye ureka Yesu aba ari we ugukomera amashyi. Avuge ngo ibyo ari byose yewe uriya ndamuzi kandi arakiranuka. Uyu mugoroba nkubajije ikibazo, uri muri abo ngabo bakeya Imana yishimira? Mu gihe abantu bose bagenda bakonja basubira inyuma, uri muri abo bakeya Imana itangira ubuhamya? Imana idufashe rero, igihe tuba twiga Malaki bizaba challenging nkuko nanjye byancalenginze. Buriya kera njya mbibabwira, yewe nari umukatolike, umuntu wa mbere wanyigishije gutanga icya 10 ni Malaki. Naragisomye kabisa, numva aranyemeje. Ndangije mbwira Imana ngo rero Mana, uyu mugabo niba ibyo avuga ari byo, kuko nari nasubiye n'inyuma ariko nsanga harimo n'amasezerano menshi, yewe kugira ngo uzanyemeze nyine ugomba kubanza ugakora ubushakashatsi, ugacukumbura. Noneho ndabisoma, ndangije mbwira Imana ngo rero Mana, umva ko ugomorora imigomero y'ijuru abakubahishije ubutunzi bwabo, ngiye kujya nkuha icya 10. Sinkusabye ntuzagomorore byinshi, ariko ninjya kurongora uzangomororera inzu. Kandi urumva nari umwarimu muri segonderi, abantu benshi nyine burya rero umuntu ari umwarimu bamwemeza ko udashobora gukira uri umwarimu. Wowe se wowe wakwigondera n'akaruri. Ndavuga ngo rero Mana, ngiye kwereka abantu yuko ushobora kugendana n'Imana ukigondera akazu mu mujyi wa Kigali. Kandi nakijijwe muri 83, ngira ngo ibyo nabimenye muri 85, muri 90 rwose nararongoye nicaye mu nzu yanjye nyivimviriyemo kubera Imana. Kuburiya dufite Imana isohoza amasezerano, ibyo yakubwiye. Ariko rero mbabwire, niba mugiye kunyigana, nuramuka uhaye Imana agatoki, uzabe witeguye kugendera mu masezerano nk'uko Malaki avuga. Icya kabiri, ube witeguye gukora ku buryo intego zawe uzazigeraho. Hari abantu njye mbona bicaye aho ngaho ngo buriya ngo Imana ngo yarambwiye ngo izanyubakira etaje. Weroke gushaka ikibanza izabona aho yubaka. Kandi ubwo numara gushaka ikibanza ushake nayo kugura ferabeto, kuko kugira ngo uzubake etaje ntabwo yubakisha rukarakara, ushyiramo na ferabeto. Sibyo ra abazubatse. Umuntu rero yicaye aho ngaho arimo aragenda adedeza akaguru mu muhanda ngo Imana izamwubakira etaje. Niba ushaka kubaka etaje, jya usoma iby'Imana yavuze. Mu migani ibice 6 iravuga ngo wamunye butewe ngo itegereze ikimonyo, ngo ntikigira ugihagarara hejuru agiha amabwiriza, ngo ariko kirundaniriza ibyo kizarya mu gihe cyacyo. Niwicara ukabuze ko ubutunzi buzakwizanira, ubutunzi burakorerwa ntibabutoragura. Nta n'ugita amafaranga, abantu bo barakanuye n'igikoroto ntikigitakara. Basigaye barisha ibiki? Barisha ibiyiko ntibakirisha amakanya. Muzitondera abantu ubu ngubu, amakanya barisha ibiyiko nta nakagwa hasi. Hanyuma arangiza ngo uzatoragura inzu. Reka twigire muri Malaki. Malaki igice cya mbere tugiye gusoma, noneho niturangiza dusenge dutahe, kuko tuzatangira kugisesengura ngo mu byumweru bije. Ijambo ry'Uwiteka yahanuriye Abisirayeli aritumye Malaki. Narabakunze ni ku Uwiteka avuga,
nyamara murabaza muti wadukunze ute. So mutega amatwi muze kureba bya bibazo bagenda babaza n'iby'Imana ibaza. Narabakunze niko Uwiteka avuga, nyamara murabaza muti wadukunze ute. Uwiteka ati Esawu ntiyari mukuru wa Yakobo se? Ariko rero nakunze Yakobo, Esawu ndamwanga. Imisozi ye nyihindura amatongo, gakondo ye nyiha imbwebwe zo mu kidaturwa. Naho Edomu aravuga ati dukubiswe hasi ariko tuzagaruka twubake ahari amatongo. Uwiteka nyine ngo baravuga ati bazubaka ariko jye nzasenya, kandi abantu bazabita igihugu cyo gukiranirwa, kandi ubwoko Uwiteka ahora arakarira iteka ryose. N'amaso yanyu azabyirebera, namwe muvuge muti Uwiteka himbazwe birenze urugabano rwa Isirayeli. Umwana yubaha se n'umugaragu akubaha shebuja. None niba ndi so mwanyubashye muti? Cyangwa se niba ndi shobuja igitinyiro cyanjye kiri he mwabatambyi mwe basuzugura izina ryanjye? Niko Uwiteka Nyiringabo ababaza. Nyamara murabaza muti izina ryawe twarisuzuguye dute? Nuko mwatuye ibyo kurya bihumanye ku gicaniro cyanjye, maze mukabaza muti twaguhumanishije iki? Mwavuze yuko ameza y'Uwiteka ari amanyagisuzuguriro, kandi iyo mutambye impumyi mugira ngo ntacyo bitwaye, niyo mutambye icumbagira nirwaye nabwo ngo ntacyo bitwaye. Mbese bene iyo wayitura shobuja aho yagushima cyangwa yakwemera kukwakira? Niko Uwiteka Nyiringabo abaza. Noneho nimusabe Imana imbabazi ibababarire, kuko ari mwe mu biduhesha. Aho hari uwo muri mwe yakwakira? Niko Uwiteka Nyiringabo abaza. Icyampa hakagira uwo muri mwe ukinga inzugi, mukarorera gucanira ku gicaniro cyanjye ubusa, simbishimira na hato. Niko Uwiteka Nyiringabo avuga, kandi sinzemera ituro mu ntuye. Uhereye aho izuba rirasira ukageza aho rirengera, izina ryanjye rirakomeye mu banyamahanga, kandi ahantu hose bosereza izina ryanjye imibavu, bakantura amaturo aboneye, kuko izina ryanjye rikomeye mu banyamahanga. Niko Uwiteka Nyiringabo avuga. Ariko mwebwe murarisuzugura, kuko muvuga muti ameza y'Uwiteka arahumanye, kandi ibyo kurya byo kuri ayo meza ni ibinyagisuzuguriro. Kandi mujya muvuga muti uyu murimo uraruhanya, ndetse murawinuba. Niko Uwiteka Nyiringabo avuga. Kandi muzana icyo munyaze mu maboko n'igicumbagira n'ikirwaye, ayo niyo maturo muntura. Mbese ibyo muzana bene ibyo nabyakira? Niko Uwiteka abaza. Ariko bavumwe, havumwe uriganya, ufite isekurume mu mukumbi we akayihiga, yajya guhigura Uwiteka akamuhigura ifite inenge, kuko ndi umwami ukomeye. Niko Uwiteka Nyiringabo avuga, kandi izina ryanjye ni irinyagitinyiro mu banyamahanga. Nuko rero mwabatambyi mwe, iri tegeko nimwe nditegetse. Nimwanga kumva mukanga kuryitaho, ntimuheshe izina ryanjye icyubahiro, nzabavuma wa muvumo, ndetse n'imigisha yanyu nzayivuma, nako maze kuyivuma, kuko mutitaye ku itegeko ryanjye. Niko Uwiteka Nyiringabo avuga. Dore nzahana imbuto zanyu ari mwe mu binteye, kandi nzabasiga amayezi ku maso, n'ay'ibitambo byanyu muzayoranwa nayo. Ubwo nibwo muzamenya ko ari jye wategetse iri tegeko, hariboherereza, kugira ngo isezerano nasezeranye na Lewi ridakuka. Niko Uwiteka Nyiringabo avuga. Isezerano nasezeranye nawe ryari ubugingo n'amahoro. Nabimuhereye kugira ngo anyubahe, maze aranyubaha, ahindishwa umushitsi n'izina ryanjye. Itegeko ry'ukuri ryabaga mu kanwa ke, kandi mu minwa ye nta gukiranirwa kwahumvikanaga. Yagendanaga nanjye mu mahoro no mu byo gukiranuka, yahinduraga benshi bakareka ibyaha. Kuko akanwa k'umutambyi gakwiriye guhamya iby'ubwenge, kandi abantu bakwiriye kuba ari we bashakiraho amategeko, kuko ari we ntumwa y'Uwiteka Nyiringabo. Ariko mwebwe murateshutse muyoba inzira, mwagushije benshi mu by'amategeko, mwishe isezerano rya Lewi. Niko Uwiteka Nyiringabo avuga. Nanjye nicyo gitumye mbahindura abanyagisuzuguriro, mugahinyurwa imbere y'abantu bose, kuko mutakomeje inzira zanjye,
ahubwo mukarobanura ku butoni mu by'amategeko. Mbese twese ntidusangiye data? Imana yaturemye si imwe? Ni iki gituma umuntu wese ariganya mwene se, tukica isezerano rya basogokuruza? Yuda yarariganije, kandi bakoze ibizira muri Isirayeli n'i Yerusalemu. Yuda yacumuye ku buturo bwera Uwiteka akunda, kuko yarongoye umukobwa w'Imana y'inyamahanga. Ukora bene ibyo, ari umuhamagara cyangwa uwitaba, Uwiteka azamuca mu mahema ya Yakobo, amucane n'uturu Uwiteka nyir'ingabo amaturo. Kandi hariho n'ibindi mukora. Mutwikira igicaniro cy'Uwiteka amarira no kuboroga, mugasuhuza imitima, bigatuma atita ku maturo mutura, ntayakire ngo anezerwe. Nyamara mukabaza muti, impamvu ni iki? Impamvu ni uko Uwiteka yabaye umugabo wo guhamya ibyawe n'iby'umugore wo mu busore bwawe wariganije, nubwo yari mugenzi wawe, akaba n'umugore mwasezeranye isezerano. Mbese ntiyaremye umwe, naho yari afite umwuka usagutse? Icyatumye arema umwe ni iki? Nuko yashakaga urubyaro rwubaha Imana. Nuko rero murinde imitima yanyu, hatagira uriganya umugore wo mu busore bwe, kuko nanga gusenda, ni ko Uwiteka Imana ya Isirayeli ivuga. Nanga n'umuntu utwikiriza urugo mu mwambaro we, ni ko Uwiteka nyir'ingabo avuga. Nuko rero murinde imitima yanyu, mwe kuriganya. Mwaruhije Uwiteka n'amagambo yanyu, nyamara murabaza muti, twamuruhije dute? Kuko muvuga yuko umuntu wese ukora ibyaha ari mwiza imbere y'Uwiteka, kandi muti arabanezererwa, cyangwa muti Imana ica imanza irihe. Dore nzatuma integuza yanjye izambanziriza intunganiriza inzira, umwami mushaka azaduka mu rusengero rwe, kandi intumwa y'isezerano mwishimana dore iraje, ni ko Uwiteka nyir'ingabo avuga. Ninde uzabasha kwihangana ku munsi wo kuza kwe? Kandi ninde uzahagarara ubwo azaboneka? Kuko ameze nk'umuriro w'umucuzi n'isabune y'abameshi, kandi azicara nk'ucura ifeza akayitunganya, akayimaramo inkamba. Azatunganya abahungu ba Lewi, abacenchure nk'uko bacenshura izahabu n'ifeza, maze bazatura Uwiteka amaturo bakiranutse. Maze amaturo y'i Buyuda n'i Yerusalemu azanezeza Uwiteka nk'uko yamunezezaga mu minsi ya kera no mu myaka yashize. Kandi nzabegera nca urubanza, nzabanguka gushinja abarozi n'abasambanyi n'abarahira ibinyoma n'abima abakozi ibihembo byabo, bakarenganya abapfakazi n'imfubyi, bakagirira nabi umunyamahanga, kandi ntibanyubahe, ni ko Uwiteka nyir'ingabo avuga. Kuko jyewe Uwiteka ntabwo mpinduka, icyo gituma abahungu ba Yakobo mutamarwaho. Uhereye mu bihe bya basokuruza banyu muhora muteshuka, mukareka amategeko yanjye ntimuyitondere. Nimungarukire nanjye nzabagarukira, ni ko Uwiteka nyir'ingabo avuga. Nyamara murabaza muti, tuzagaruka dute? Mbese umuntu yakwima Imana ibyayo? Ariko mwebwe mwarabinyimye. Nyamara murabaza muti, twakwimye iki? Mwanyimye imigabane ya 1/10 n'amaturo, muvumwa wa muvumo, kuko ishyanga ryose uko mungana mwanyimye ibyanjye. Nimuzane imigabane ya 1/10 ishyitse, mubishyire mu bubiko, inzu yanjye ibemo ibyo kurya, ngaho nimubingeragereshe, ko Uwiteka nyir'ingabo avuga. Murebe ko ntazabagomororera imigomero yo mu ijuru, nkabasukaho umugisha mukaboraho muwukwiza. Nzahana indyanyi nyibahora, ntizarimbura imyaka yo mu butaka bwanyu, kandi n'umuzabibu wanyu ntuzaragarika imbuto mu murima igihe cyawo kitaragera, ni ko Uwiteka nyir'ingabo avuga. Kandi amahanga yose azabita abanyamahirwe, kuko muzaba igihugu kinezeza, ni ko Uwiteka nyir'ingabo avuga. Amagambo mwamvuze yarakomeye, ni ko Uwiteka avuga. Nyamara murabaza muti, twakuvuze iki? Mwavuze yuko gukorera Imana ari nta mumaro, kandi muti byatumariye iki ubwo twitonderaga amategeko yayo, tukagendera imbere y'Uwiteka nyir'ingabo twambaye ibyo kwirabura? Noneho abibone nibo mwita abanyamahirwe. Ni koko abakora ibyaha barakomezwa, ndetse bagerageza Imana bagakizwa. Maze abo bahaga Uwiteka baraganiraga, Uwiteka agatega amatwi akumva. Nuko igitabo kikandikirwa imbere cye cy'urwibutso rw'abubahaga Uwiteka bakita ku izina rye. Uwiteka nyir'ingabo aravuga ati, bazaba banjye umunsi nzahoreraho, bazaba amatungo yanjye bwite, nzabababarira nk'uko umuntu ababarira umwana we umukorera,
ubwo nibwo muzagaruka mukamenya gutandukanya abakiranutsi n'abanyabyaha, abakorera Imana n'abatayikorera. Dore hazaza umunsi utwika nk'itanura ry'umuriro, abibone bose n'inkozi z'ibibi bose bazaba ibishingwe, maze habe umunsi uzabatwika bashire. Ni ko Uwiteka Nyiringabo avuga, ntuzabasigira umuzi cyangwa ishami. Ariko mwebweho abubaha izina ryanjye, izuba ryo gukiranuka rizabarasira rifite gukiza mu mababa yaryo, maze muzasohoka mukinagire nk'inyana zo mu kiraro, kandi muzaribatera abanyabyaha hasi, bazabiva munsi y'ibirenge byanyu ku munsi nzabikoreraho. Ni ko Uwiteka Nyiringabo avuga. Nimwibuke amategeko y'umugaragu wanjye Mose, aya n'umutegekeye i Horebu, yari ay'Abisirayeli bose, yari amategeko n'amateka. Dore nzaboherereza umuhanuzi Eliya, umunsi w'Uwiteka ukomeye kandi uteye ubwoba utaragera. Uwo ni we uzasanganya imitima y'abana n'iy'abase, kugira ngo ntazaza kurimbuza isi umuvumo. Mwakire neza ijambo ry'Imana. Amen. Ntabwo ngiye kongeraho andi magambo, ariko murumva iki gitabo kitaryoshye. Hari igitabo usoma ukumva kiri na elegant mu myandikire, kumva kabisa no kugisoma biragenda bimeze nk'amazi atemba. Ariko kuri uyu mugoroba umaze kumva usoma kw'aya magambo, akumva hari ibyo atsindwaho, nturindire ubutaha dutangiye gusesengura, kuko aho Imana ikubwiriye aba ariho uzajya wumvira. Amen. Niba wumvise hari ibyo Imana ikubwiye uyu mugoroba, fata icyemezo uvuge ngo Mana, numvise ariko ndahagurutse ngiye kumvira. Tugiye gusenga Imana. Ariko niba urimo wicaye ukaba wumvise kubwo gusoma buri ijambo ry'Imana ryifitemo imbaraga zihariye, haleluya, nicyo ndikundira, ni imbuto itabora. Niyo warisoma gusa ryifitemo ubushobozi bwo kukwemeza ibyaha. Niko Paulo yandikiye Timoteyo aramubwira ngo ibyanditswe byose, ibyanditswe byera byose byahumetswe n'Imana, ngo kandi bigira umumaro wo kwigisha umuntu, bikagira umumaro wo kumwemeza ibyaha bye, bikagira umumaro wo kumuhanira gukiranuka, ngo kugira ngo umuntu w'Imana abashyitse afite ibimukwiriye byose, ngo akore imirimo myiza yose. Niba wumvise rero iri jambo hari ibyo rikubwiye, hari ibyo ugomba guhindura, uyu mugoroba ukaba wumvise Uwiteka hari ibyo agushinje, nyemerera dusenga Imana, uzamura ikiganza ubwira Imana ngo Mana, iri jambo numvise rinkoze ku mutima, kandi uyu mugoroba hari icyemezo mfashe. Turagushima Mwami Mana yacu, ijambo ryawe ryifitemo imbaraga zihariye, ntabwo tugomba kurishyiramo ibirungo, nta nubwo rikeneye ko turishyiramo ibisobanuro. Imbaraga ni izaryo, ibisigaye twebwe icyo duhamagarirwa no kuryumvira. Reka umuntu wese wicaye muri iri teraniro, ibyo wavuganye nawe kuri uyu mugoroba ntazabiteshukeho, ntazasubira inyuma. Ibyo wamubwiye, ibyo wamwigishije, ibyo wamuhannye, ibyo wamuhuguye, ahagurukire kujya kubishyira mu bikorwa. Kandi udufashe Mana, uko twicariye gusoma ijambo ryawe, tujye duhaguruka duhindutse, kugira ngo ijambo ryawe ritubere nk'uko twasomye, ritubere nk'umuriro w'umucuzi, ritubere nk'isabune y'umumeshi, kugira ngo tweze dutunganywe, tuvemo abantu bahesha izina ryawe icyubahiro. Babandi wishimira uvuga ngo bariya, ngo iyo bicaye bavuga ngo ntega amatwi, ngo ibitabo by'urwibutso bikandikwa, ngo bazaba banjye, ngo ku munsi nzaciraho iteka. Ndasenga Mana ngo buri muntu wese duteranye kuri uyu mugoroba, kandi ujye ubinyemerera uko tuzaterana muri uru rusengero, buri muntu wese uzumva ijambo ryawe kuri wa munsi w'amateka, nuhamagara amazina y'abera ntihazaburemo n'umwe. Reka imbaraga zawe zimanukire ahangaha, umanukire gukora ibitangaza n'ibimenyetso, umanukire gukiza imibiri yacu, umanukire gukiza imitima yacu, umanukire gukiza ubugingo bwacu, umanukire kutwambika imbaraga. Izina ryawe ryubahwe, natwe nk'ubwoko bwawe dusohoza imigambi yawe, ngo ni mu izina ryawe dusabye Umwami wacu Yesu Kristo, amen. Imana ibahe umugisha.